Muri Barcelona Deus, umukino ubanza cyangwa se uheruka bari batsinzwe igitego 1-0 na Real Sociedad. Umukino ukurikiyeho banganyije ibitego 2-2 na Celta Vigo, bafite n'ikarita y'umutuku, nyamara bari babanje ibitego 2-0. Uku kugira uruhererekane rw'imikino ibiri badatsinda bivuze iki kuri Barcelona? Hari icyaba cyagabanutse kuri FC Barcelona ku buryo umuntu ashobora kuvuga yuko byagateye impungenge ku mukunzi w'ikipe ya FC Barcelona? Ya, ikirimo cyo ni uko saison iba ari ndende, kandi amezi 10 ekipe zikina kugira ngo umwaka w'imikino uba urangiye, muri izo shampiyona habamo ibintu byinshi bitandukanye. Nibyo, ekipe ishobora gutangira hejuru, saison wenda ikarangira ikiri hejuru. Ikipe ishobora gutangira bitarimo birakunda neza, nyuma bikazakunda neza. Ariko ubona ko FC Barcelona hari matches yagiye ikora zidasanzwe, harimo nk'iyo match ya Clasico batsinze mu buryo bworoshye, kandi awe iriya ni insinzi itanga motivation cyane ku bakinnyi. Ariko nanone kubera ko aba ari amanota, nibyo nta match isa n'indi, hari match ziba baba biteguye cyane. Ariko noneho uburyo FC Barcelona irimo kugenda itakazamo amanota, byasabaga ko ifatirana ikipe ya Real Madrid nayo ikabanza igashyiramo amanota yose ashoboka. Ko ndibuka nka match ya Osasuna, uburyo bayitakaje, umutoza yaraje ahita avuga ati: "Ni njye ndabyemera." Real Madrid yari yatangiye nabi mu buryo bugaragara saison, match za Mallorca zagiye zibagora cyane saison, ukabona ko wenda baratsinda igitego kimwe cyangwa se bikananga, bakanganya, banganyije imikino myinshi. Kare nibwo twari turimo tubireba na Samiri, kuvuga ko ekipe hasigayemo inota rimwe ryonyine, run bikiri ndende cyane, nuko we na Real Madrid itarafatisha ngo bigaragare uburyo bwiza bwo gukinisha bariya abahungu bose kuri Carlo Ancelotti, n'ibibazo by'imvune bikaba birimo biragenda biza. Ariko kuri Real Madrid ni ekipe nayo iyo udafatiranye igihe ikipe ikiri mu bihe bibi, nawe ibihe bibi hari igihe bijya bikugeraho. Ni nabyo Roy Keane ejo yavugaga, avuga kuri za Liverpool, avuga ati: "Koresha inzira zose zishoboka mu gihe abo muhanganye bari mu bihe bibi, uvuge ko ushyizemo amanota yose ashoboka, hanyuma wenda nawe ibihe bibi nibiza byibura uzaba warizigamiye." Mbona ko Real FC Barcelona irimo iragenda itakaza amanota atari akwiye, byatera impungenge abakunzi bayo. Tubyise wenda logique cyangwa yuko shampiyona ikinwa kuri ekipe champion cyangwa se ku ikipe ishaka gutwara igikombe cya shampiyona, ubundi bene aya manota niyo agufasha kugira ngo ugire ijambo rinini ryo gutwara igikombe. Noneho ya ma ekipe muhanganye burya gufasha kuba wakora ikinyuranyo cyo kurinda kugira ngo wowe niyo wazongera gukora iri ikosa, bizabe ko byakosa wenda ariko hari andi manota wa récupéré. Ubundi ku mutoza utakaje amanota ane, ubwo ni amanota 4 ku ma ekipe navuga yo hagati na hagati, ubundi ni uburangare, kuko nta yindi mpamvu, nta kindi gisobanuro washakira kuri Barcelona cyo gutakaza amanota. Ushobora kuvuga uti: "Se ni ukubura kw'abakinnyi, ni uko badakina neza?" Murebye nk'ibintu Frenkie de Jong yahuye nabyo kuri uyu mukino, abafana b'ikipe ya Barcelona bamuririmbira bamubwira ngo: "Tubabarire, niba uri umuntu wiyubaha utuvire mu ikipe." Reka turebe abakinnyi umutoza yakoresheje kwa Celta Vigo, sibyo? Kwa Vigo. Kwa Celta Vigo. Ni ukuvuga Kwa Celta Vigo yari Inigo Martinez, yari Cubarsi, yari Jules Kounde, yari Gerard Martin. Imbere ya Pena. Yari Inaki Pena mu izamu, Pedri, Marc Casado, Gavi, Olmo, Raphinha, Robert Lewandowski. Iyi ekipe uramutse uyirebye wavuga ngo iraburamo umukinnyi umwe. Pedri. Lamine. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Sibyo? Wajya kureba uburyo batakaza imikino, nk'uyu mukino wa Celta Vigo, tutabeshyanye, ni umukino utarenganyiriza umutoza, ni umukino watakajwe n'abakinnyi. Harimo amakosa menshi y'abakinnyi. W'abakinnyi, uvuga ngo rimwe na rimwe hari igihe umutoza Amakosa menshi. umutoza afata abakinnyi Samira agashyira mu kibuga. Impamvu De Jong bamuririmbiraga abafana ba Barcelona, baramubwiraga ngo: "Ntabwo wakinnye nka De Jong, ntacyo uri guha ekipe." Si wowe dusanzwe tuzi. Ntabwo ari wowe wagakwiye kuba uri gutanga ibirenze ibi, nta kintu umaze mu kibuga, ibyiza watuvira mu ikipe. Kandi yakinnye iminota 15. Ukagenda. Iminota 15 gusa. Uri kubyumva? Wareba amakosa yo ku bitego, uri kubyumva? Jules Kounde yatanze umupira. Jules Kounde yatanze igitego. Bira umutoza yabikoraho iki? Ariko se rikorwa n'umudefanseri umwe mu ba mbere muri ekipe. Ushaka gupasa gardien gatera umupira nabi. No gutinda kuwukina uri muri surface de réparation. Buriya tuvugishije kuri umutoza yakora iki ku ikosa nka Jules Kounde yakoze? Icyo reka tukirengagize. Muyoboye umukino, sibyo? Ariko mubonye ikarita y'umutuku, ikosa rya Casado. Urambwira ko umutoza uri buze kumurenganya gute? Kuko iriya match ni match yavuye mu makosa. Dore kutabona ariya manota 3, ni abakinnyi ubwabo bafashe amanota 3 barayiyambura. Ariko Benjamin, Ntarenganyije ngo umutoza ngo yakoze iki, yakoze iki, ntiyakoze. Buriya. Hari ikintu kimwe ushobora kuvuga ko umutoza wamurenganyirizaho. Burya no mu makosa y'abakinnyi, umuyobozi wo gukosora ayo makosa ni umutoza. Icya kabiri, Barcelona yabonye ikarita y'umutuku ku munota 82. Ifite ibitego Ifite bibiri. ibitego. Ifite ibitego bibiri, yego. Kujera iminota 8 uri umutoza, ukayitsindwamo ibitego bibiri, ukabyishyurwa, haba harimo amakosa yawe. Ndavuga impamvu Barcelona nari ntegereje ko byibuze nyuma yo kubona ikarita y'umutuku iri bujye mu kintu cyitwa bloc bas, uburyo bwo kwiga kubloka imipira ya adversaire. Ariko Barça wagira ngo nta karita y'umutuku yabonye, yararekuye. Kandi ubundi style umukino wa Barcelona wari waranzwe n'amakosa menshi. Guhera kare mu gice cya guhera mbere. mu gice cya mbere. Gerard Martin byarashoboka ko yabonye umutuku. Ni uko uriya musifuzi bisa nkaho mbere ya match, kuko bari baramukirititse bitewe n'amakosa yagiye mu mikino yashize asifura FC Barcelona. Ariko iyo aza kuba ari umusifuzi, aba yaratanze ikarita y'umutuku kuri Gerard Martin kare cyane, agatanga na penalty. Ariko ni umukino navuga ko Hansi Flick nawe yagaragaje ko, sinzi niba nabyita icyizere cyo kumva ko Barcelona iri kuri level yo kuba igihe yanatakaje ituzuye, iri kuri level yo kuyobora umukino. Sinzi niba aricyo kintu yatekereje, ariko akenshi mbona iyo umutoza abonye ikarita y'umutuku, burya 10 na 11 baratandukanye. Reka Ariko reka iminota yari igiye. Reka se nongeraho umutoza wa FC Barcelona gatoya. Benshi yari umuzamu Wojciech Szczesny. Yari Diego Kochen, uramuzi? Twagenda siri, ndashaka kugira ngo uhabe. Yari iriho Wojciech Szczesny. Yari iriho Diego Kochen, uramuzi? Uyu si Niwe ndi umuzamu, kubaza. erega uyu ni umuzamu. Yego. Mm. Yari iriho Alvaro Cortes, uramuzi? Alexandre Balde, uramuzi? Cyane. Hector Fort, uramuzi? Yego. Sergi Dominguez, uramuzi? Cyane. Pablo Torre, uramuzi? Yego. Fermin Lopez, uramuzi? Yego. Frenkie de Jong, uramuzi? Yego. Noah Darvich, uramuzi? Oya. Guille Fernandez, uramuzi? Yego. Pau Victor, uramuzi? Yego. Uwo mukinnyi atashyizemo wo kumufasha ninde? Reka nguhe urugero. Wari utakaje Frenkie de Jong, nako wari utakaje umukaseri Marc Casado. Hano ni ukuvuga ngo bigaragara ko match yari yananiye umuntu bita Gerard Martin kuva ku munota wa mbere. Match yaramunaniye pe. Umuntu bita Iago Aspas yaramuhinduye inyanya. Ariko yahise amukuramo n'ubundi igice cya mbere kirangiye. Nyine nibyo ndi kukubwira. Nanjye nagira ngo umbwire ahantu Kubera icyo atashyizemo Alejandro Balde ariko umukinnyi we nimero ya mbere kuri gatatu? Buriya rero nanone Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kubera iki atakoze bloc bas? Ni ukuvuga ngo niba ufite uyu muhungu wagiyemo Frenkie de Jong, ugashyiramo Fermin Lopez, sibyo? Yego. Haracyarimo ni bamwita nde, uyu mu Brezil, Raphinha. Ni ukuvuga ngo byibuze no Raphinha agombaga kugaruka, ugahita uvuga uti: "Ngiye kugira byibuze abakase, ngiye guca umurongo, ntabwo ndi bwemere." Uzi ko igitego babatsinze, Jules Koundé bakoze contre attaque, Jules Koundé yari yazamutse. Igitego cya kabiri, reba umupira batanze muri surface, urebe ahantu Cubarsí yari avuye. Cubarsí bateye umupira ariko akigera muri surface. Jewe ibyo ndabyemera. Ni ukuvuga ngo ikipe yari ishwandaritse, ni ukuvuga ngo yari ishwandaritse. Ariko ndi kubona amakosa abiri, uri kubyumva? Y'abakinnyi nabo ubwabo ku giti cyabo, kuko hari ukuntu umupira w'amaguru utajya ushaka kumva ko abakinnyi nabo bashobora gukosereza umutoza, ahubwo nyine umutoza byose bikamujyaho. Yego, ariko nibo hariya niho akazi. Ndabyemera, ariko mu bakinnyi nabo ugasanga mu bakinnyi rimwe na rimwe ntabwo baba bari shyashya. Nese umutoza abwira icyo abakinnyi iyo bamaze kubona? Njyewe ndi kwibaza, wowe uri umukinnyi uri witwa nka Jules Koundé, Samir, ukisanga utanze igitego nka kiriya. Erega nta bakinnyi beza babaho batagira umutoza. Ariko se Jules Koundé si umwe mu beza Barcelona ifite? Nyine abakinnyi bose niyo mpamvu bagira umutoza bajyana. Jules Koundé ariko bavuyemo. Oya, umutoza yari buganiriza abakinnyi mu minota yari isigaye, agakora agahindura animation, kuko bakomeje gukina nk'uko bakinaga kandi bafite ibitego bibiri. Njyewe aho ngaho ni naho ntinda cyane. Ubu amakosa, icyo nakwita ikosa ry'umutoza, ntabwo ari mu mpinduka n'ama remplacement yagombaga gukora, animation, ahubwo management na animation. Iminota 8 yari isigaye, uburyo bagombaga kuyikina, kuko ibirega byaba ari Barcelona yakoze iyi comeback, ntabwo byaba igitangaza kuri Celta Vigo. Ariko ni Vigo. Ariko ni Celta Vigo yabikoze kuri FC Barcelona. Gutsinda uko ibitego nyine, nta gitego cyajyamo hatabaye ikosa, ariko gutsindwa ibitego bibiri mu minota 2, monami, iminota 2 nyuma y'uko ubonye ikarita y'umutuku ugahita utsindwamo ibitego bibiri mu minota 2, iyo minota 2 haba harimo ikosa rya management kuva ku mutoza n'abakinnyi bose muri rusange. Naho ku bijyanye n'amazina y'abakinnyi, abakinnyi bafite turabareba. Njye narebye Ariko uburyo ya animation de jeu, Pep Guardiola yavuze ngo football ikinwa n'abakinnyi 11, iyo babaye 10 uba ugiye gusafarira. Uba ugiye gusafaringa. Kuko mu minota 8 Njyewe rero, ariko njyewe nibaza ko twese ntabwo wakina muri 10 kuri 11 nk'uko wari usanzwe ukina muri 11, ntibyashoboka. Ugize amahirwe ikarita itukura ije iminota 82 mufite ibitego bibiri imbere. Ikiba gisigaye rero si ugushaka ibindi bitego, Undi se bashakaga kuko na ibindi. remplacement ya Robert Lewandowski yayikoze bamaze kubimwishyura, nibwo wabonye ko noneho ashakishije ubundi buryo bwo gukina, ariko noneho Kuko abonaga ko no gutsinda igitego cya gatatu Buriya rero byarashoboka cyane. Buriya rero mwa bagabo mwe, football iyo muri gukina muri ama ekipe abiri, iyo uhaye imbaraga adversaire wawe, reka dufate icyo nshaka guha imbaraga adversaire ni iki? Iyo umuhaye impano nk'iyo bari abakinnyi ba Barcelona bitangiye, sibyo? Atari agatuza, ni ukuvuga ngo akoreshe agatuza ke ashaka igitego akwishyure, wowe gusa ukamuhamagara utakira ngwino. Erega ni igitutu. Nyine ndi kukubwira, ariko igitutu cyose Jules igitutu Koundé cyose ntiyabikoze nawe batarabona rouge. Yes, ariko igitutu cyose ntabwo ari kuri uhamagara ekipe ngo uyihe cadeau. Wenda reka iyo ekipe ibe yabikoze, tuvuge ngo yakoze ako kazi iragutsinda n'urugero, ariko iyo ukoze ikosa nka ririya, nawe weretse adversaire nawe ko muri wowe nawe utari umuhamagaye, umeze nk'ukubye imbaraga ze kabiri. Uwo muhaye igitego, mufite ikarita y'umutuku, sinzi, ikarita y'umutuku irabonetse, ibyo byose kubitekereza, uri kubyumva? Ndabyemera, umutoza ushobora kuvuga uti ntiwagize gutya na gutya, ariko ugenda nanasuye inyuma asanga no kuri benshi ntanamurenganya. Ntabwo yari akeneye benshi, ariko kugira ngo ngajere iminota 8. 8. Okay, aho nta kibazo. Niba ntari akeneye benshi ngo azane iminota 8, icyo gihe ni ukuvuga ngo ba bandi bari mu kibuga mukeneye kuba muri abantu b'abagabo mudashobora gukora. Ya, reka nkubwize ukuri, wenda umupira w'amaguru wubakiye ku makosa, nta n'udakosa, nta n'umudefanseri utakora ikosa, nta n'umukinnyi utakora ikosa, ariko hari igihe biba bikabije. Benjamin, uzi ko umupira wa 2006 uza ahantu utandukaniye na 2024? Ni uko ubu umupira cyane cyane wagiyemo siyansi. Abakinnyi akenshi bagendera ku byo abatoza bababwiye. Ni ukuvuga ngo umukinnyi baramubwira ngo turataka, iyo umukinnyi bamubwiye ngo ni ejo bundi, Deus nawe urimo aratubwira ati Roy Keane arenganya Mikel Arteta kuba abona ikarita y'umutuku ku munota 28, agahera ku munota 28 adefanda akageza ku munota 80, agatsindwa ibitego 2-0. Akavuga ati byibuze yagashatse ibitego muri iyo minota 30 akagira icyo adefandiraho. Ariko Barcelona wabonye ibitego bibiri kugeza ku minota 82, unaniwe kudefanda iminota 1. Byibuze ntutweretse ko iminota 8 wagerageje kuyidefanda ngo bakwishyure kimwe ku munota 89. Byibuze muri iyi tatu bashyizeho bakwishyura ikindi, uvuga uti byibuze Barcelona yagerageje kudefanda iminota 8, ariko byayinaniye. Ariko Barca, uzi ko nk'igitego cya kabiri bagitsinze, naricaye ndareba nsanga Fermin Lopez yari yambutsemo ikibuga kabiri, Frenkie de Jong yari yambutsemo ikibuga kabiri, Raphinha yari yambutsemo ikibuga kabiri. Uyu Cubarsi umupira ageze muri surface atarayigeramo, aba mufite ibitego 2-1. Urebye na réaction ya Iñaki Peña yagize bamaze gutsinda igitego cya Ngewe kabiri. rega aho ngaho niho ngaruka. Ihita ikwereka ko babuze ba management. Jya aho niho ngaruka. Ibyo rero Aho niho ngaruka nkavuga umutoza. ngo upfa nkubwire na siri. Consignes z'umutoza. Jyewe abatoza, nuramuka ugiye kumbwira ngo nzajya gukina umupira, uri kubyumva, 100% nzakina ibyo umutoza yambwiye, biragoye muri football. Muri football hano igihe bigusaba wowe kuba wowe no kumenya ibihe murimo. Muri Reka iyi nguhe urugero football abantu rworoshye. bakibye abatoza muri iyi Oya, football. werindira, werindira mbanze gusobanura Iyi icyo ndi football gushaka. moderne. Oya, byihorere mbanze gusobanura. None se abakinnyi ntituzi abakinnyi tuvuga ngo uyu mukinnyi ntiyumva ibyo umutoza amubwira? Ntabwo akina. Uri kubyumva? Yakina Ntabwo gute? se tuzi abakinnyi bafata n'icyemezo ukareba ko bari no kurenga ku byo n'abatoza bategetse gukina? Hari ibyo Akaba yakora ibintu bitandukanye n'ibyo umutoza ubona ko yabategetse gukina cyangwa igitekerezo cy'umutoza, umukinnyi akabivamo agakora ibindi bintu. Hari ababizira, ariko hari n'aho bitanga umusaruro. Urwo ni uruvangavange rw'umupira. Ndi kukubwira ngo niba wewe wavuga ngo igitekerezo cyo kudefanda, iyo mufashe icyemezo cyo kudefanda, mwibagirwa ibyo kuvuga ngo turakina. Ibyo Ikintu cya mbere ni ukudefanda. Ibyo bishyirwaho None nande? se Jules Koundé, ukadufata urugero ku gitego cya Jules Koundé, yaradefanze, yarakinaga, yagiraga iki? Iriya nyine yo ni erreur individuelle. None se rero individuelle, umutoza akora iki? Ariko nanone ishingiye muri animation, none se Ishingiye muri animation. ahantu Reka nemere ko njyewe, reka nkubwire, umupira mureke kuwushyiramo ubwenge bwinshi, mbare mureke gushyiramo ibintu Oya, by'ubwenge kandi bwinshi. ubwabyo Umupira ugusanze, uretse gato, umupira ugusanze muri surface de réparation, uri umudefanseri, urawufashe, uri guhindukira, uri kujya gushaka gardien, ntunawumuhaye, urawugumanye ku ki? Uri kurawukora iki? Ufite ikibuga kingana umusozi, warenza abarengure, wagira gute, wakijugunya iriya, ariko icyo uri gukora ni ukurinda izamu. We wigize ndetse ugiye kurema iki kindi se? Nuko abatoza mwanagowe, ahubwo abatoza mwaranagowe. Bano bakinnyi ubwo mujye mugendana n'inkoni. Nka Jules Koundé agakwiye ko ari ku bishari byinshi. Oya se. Byinshi. Nuko ari abantu bano batoza ba Hansi Flick, ari abatoza barakubiswe Benjamin, imikino bagakubitwa n'indi, nka Jules ntiyazakina umukino ukurikira hari undi mutoza. Ntuze kugendera wenda niba wari waranabetinze. Oya, ntabwo ari ipari iyi ngiyi, ntabwo ari ipari. Ntuze kugendera ku ipari. Ntabwo ari ipari, ntabwo nkubeshya, Jules yarambabaje muri ino weekend. Buretse gatoya, niba urebye appel ya ballon Iglesias yakoze ku gitego cya kabiri, gukora appel muri metero, umupira uvuye muri défense yawe ukawukorera ahantu Moriba yawutangiye, abadefanseri centrale bari mu kibuga hagati, uri umutoza, iriya kosa ni iry'umutoza uri imbere n'ibiti Ntabwo ufite bibaho. ikarita. Ni ukuri kw'Imana, reka nguhe urugero. Iyo uri njyewe maze kubibona, uri umutoza ushaka intsinzi, uri away, utari mu rugo, Wabonye bibiri. Wabonye bibiri. Hasigaye 10. Ikintu ubwira umukaseri ati: "Ntuze kurenga surface." None se ubundi igihe ikintu kimwe yancanzemo ni kimwe. Hans Flick ko yagorekeyemo Robert Lewandowski bakamwishyura bibiri, aho kugira ngo amurekeremo bashake icya gatatu, akaba ari bwo amukuramo. Hey. Ngiriya ni match ni umutoza, iriya management yaramunaniye. Oya. Ni ukuri none se ko yari amaze Yari gutsindwa yakoze bibiri? ikosa ry'ubutoza. None se tuvuge ngo wenda bamutsinda igitego cyo muri high end defense, wenda tuvuge ngo yari arimo aradefanda? Aho ngaho mwagiye mu bintu ugiye ntashatse kuvuga. Mwagiye kure, turi ku munota 84. Uri Barça wawe ufite bibiri. Siko bimeze? Yego. Umudefanseri ashinzwe gukora iki? Kugarira. Kuko nanone ntimuze kwirengagiza, niba i match itakaye, uretse gato, niba match itakaye nk'iyi ngiyi, ikarita y'umutuku yayibonye Casado, sibyo? Casado nyuma ya match ajyaho kuri Twitter yanditse ati: "Genda saba imbabazi ni abatanze bagenzi banjye." Cyane, ikosa rya kabiri, jaune ya kabiri. Sibyo? Ni ikosa rya fake. Ikosa ritari ngombwa ku ikarita ya kabiri y'umuhondo, ekipa aho ngaho urayitanze. Tureke n'ibindi bintu byose, aho ngaho umutoza ntarazamo, ekipa urayitanze kuko muri imbere muyoboye umukino. Aho umukinnyi yabahemutse. Sibyo? Icya kabiri, uwo nguwo aragiye, hari umudefanseri muri kubara iminota 6 mukina iki? Reka ngo urugero rworoshye, uzajya wumva hano abantu barakubwira ngo kadufate bino bibuga by'iwacu, uravuga ngo ikipe ngo ibonye igitego, ngo twakinye iminota 30 batera imipira bajugunya inyuma ya stade. Ni urugero, kuriya kurwana ku ntsinzi ndabyemera, umutoza ashobora kubibabwira, ariko ku rwego nka ruriya, aho umutoza azakubwira akantu kose, umutoza azakubwira ngo dégage turengure. Dégage abarengure cyane. Aho uri umudefanseri ukwiye kuvuga ko Jules ni umudefanseri mwiza utarakwiye kuba yajyaho igitego nka kiriya cyo kuba uri muri surface de réparation, uri kubona pressing ikuriho, murefite infériorité numérique, ntukine moins cher. Ibihendutse kurusha ibindi muri football biremewe, birengera umudefanseri. Buri umudefanseri uri imbere y'izamu ryawe, hari ahantu n'ahantu habi, ni zone itajya ikinishwa keretse umudefanseri w'umwana. Ari nka Cubarsi wakoze biriya bintu, munsi ntabwo nari kuba ameze gutya, nari kuvuga nti: "Uyu mwana azamenyera." Jules Koundé ndetse ushaka kurema ibintu bishya. Icyo ni igice cy'abakinnyi, kuko bano bakinnyi bameze nk'ahantu mwafashe mubatwikirira ahantu nta makosa bagira. Ok, noneho birangiye rero, uwasira responsabilité ninde? Ni coach. Coach nawe wa ekipe runaka, si na Barcelona yonyine gusa, ndabyemera, réaction ye nyuma y'ikarita y'umutuku, kubwira abakinnyi cyangwa se kuza kubafasha kumva ko igikurikiye iyo minota 10 cyangwa se 8 isigaye ari 95 kudefanda, ibindi byo kujya kwataka nta kintu giti muri iyo attaque. Twabonye ibitego bibiri, nituza gufatanya nka ekipe tukabirinda, sibyo? Ibyo ngibyo wenda umutoza atabikoze, nibwira ko harimo n'abakinnyi baba bakwiye kuba basira izo responsabilité. Ntukore ikosa nka ririya muri fin y'umukino. Kubera iki buri gihe nyine uzasanga umukinnyi, umutoza ntiyamubwiye ibi, buri mutoza yarangaye ibi, ntiyabibwiye abakinnyi? Wowe se umukinnyi, wowe uzaba uri nk'igiki? I responsabilité zawe zaba izihe? None se ko umutoza umurengera? Ikibazo nabajije Ntabwo murengera 100%. Ntabwo murengera 100%. Aho rero ko kuri kumvikana nawe, nsubiza kino kintu. Yego. Kwerekeye muri Robert Lewandowski nka rutahizamu, bamara kumwishyura bibiri akamukuramo, ahubwo yakagumyemo kugira ngo ashake icya gatatu. Reka tuvuge ko wenda kuri we gukuramo Robert Lewandowski ari ikosa, ariko se iminota 5 isigaye, wenda ni urugero, ko n'ubundi ugifite abakinnyi bakeya, ahubwo wenda si we wagitsindwa? Ko yaje Ahubwo ugiye gutuma nawe ajya muri bya bindi byo kuvuga ngo mbashore, noneho nibyo mwavugaga. Ubundi yabashoraga. Mbashore. Kuko iyo aza kuba yugarira, yabaga kure ko yamukuyemo Nyine akibona ikarita ndabyumva, y'umutuku. Ariko noneho nawe uravuze uti noneho jya babashora, noneho kuriya ekipe igifite abakinnyi kukurusha igutsinda icya gatatu. Nanone ibyo none njye niko mbyumva. Remplacement ya Robert, ikibazo cya Samir, remplacement ya Robert Lewandowski Ije mu umaze tactically kwishyurwa. Yarisobanuye Kurengera inota. ku buryo buri Rimwe. tactique. Kurengera inota. Aho kurinda rimwe Yamusimbuje se nde? iyo arinda atatu. Kurengera inota. Aho kurinda rimwe iyo arinda atatu. Byari byarangiye. Oya. Ibyatatu Byashobokaga. byari byarangiye. Bene umunota wa 84 uri Barcelona ufite bibiri hanze, umaze iminsi utsinda, kuki? Utuzuye. Ah, mbabarira. Oya, none se still ntiyasimbuje Lewandowski atuzuye? Oya, bo kuri no match njye ndemera ko ku rugero runini habayemo amakosa y'abakinnyi ku giti cyabo kurenza uko bo n'umutoza nyine urumva niwe Ya, ubazwa n'ubundi inshingano. abakinnyi nibo ba acteurs, nibo bari mu Niwe ubazwa kibuga, nibo bakora inshingano. amakosa. Ariko hano kuri uno mukino abakinnyi ba Barcelona bagaragaye nk'abantu Nabo batari erega nabo tayari. si shyashya nabo. Njye utumva mvuga ngo njye icyo nsaba umutoza nyine, mu gihe mugeze mu bihe bigoye, umutoza akora iki? Abwira iki abakinnyi? Abasaba iki? Yarayatoje. Twakinaga turi abakinnyi 11 kuri 11, twabonye ibitego bibiri byiza. Ubwo tubaye 10, animation na formation bakoreshaga ntabwo biba bigisa kuko muri bake. Abandi ni 10, mwebwe muri 9. Ushizemo wenda icyo ni igitego cya kabiri. Sibyo? Reka Deo, reka tuvuge kuri iki gitego cya kabiri. Mbarira abakinnyi ba Celta Vigo n'aba Barcelona. Mu bakinnyi 10 Barcelona yari ifite mu Barindwi kibuga. nibo bari bari hariya. Mbariyemo n'umunyezamu ni abakinnyi umunani. Mbaza ba Abandi Celta babiri se Vigo, bari he? Abandi babiri nyine bari gushaka igitego cya gatatu. Aba Celta Vigo hano ni abakinnyi umunani. Uzi ukuntu hano bazaga biruka? Reba ku Barisi ahantu yari avuye, reba ku Barisi imbere ya Dani Olmo, ziriya nzu ahantu yari avuye hariya, umupira bahise awushota wageze mu izamu, bakubarisa aribwo bari kwinjira muri Ariko surface. se reka nkubaze, nk'ubu iyi nigo Martinez uyu si wambaye gatanu? Yewe, nanjye niyo nagiye Ari hano se? Nanjye niyo nagiye Nyine nibyo kuvugaho. nshaka kukwereka Oya, ko reba umutoza ikintu cya mbere umutoza akora iyo mubonye rouge, ahita ahindura totalement ibyo yakinaga mbere. Barcelona ifite ubushobozi bwo gupasanya umupira, Celta Vigo ikawirukankaho, ikaba yakabye, Iminota ikabonamo 10. kimwe, iminota 10 bagasozaho 2 Shyiramo kimwe. ifoto ya mbere kuri Jules Koundé. Mwabonye rouge, urebe ahantu Koundé yagiye gukora ikosa. Reba dewe, ndebera ikipe ifite rouge. Reba Jules Koundé ahantu ari, reba abadefanseri bagenzi be n'abakaseri bose, reba ahantu bari muri metero 35 uvuye ku Ese izamu. babaga bagiye imbere gukora iki? Gushaka igitego cya Ndebera gatatu? ikipe yabonye ikarita y'umutuku, warangiza ukambwira ngo None se si amakosa none se y'umutoza. ukiri kuri iyi foto, ukiri kuri iyi foto, iyo uri ari wowe kuko iriya ballon niwe uyikina. Niwe nari imbere. Utayikinnye se? Oh, ariko se rindira gato, Jules yarayikinnye kandi ageze no muri surface agikina. Nyine. Jules yayikinnye nk'inshuro enye. Nyine nibyo ari kukubwira ko inyuma kuri wenyine ukora icyo uri umudefanseri. Wanawurenza, wakina ibikoroheye. Tujye dukore ibintu byoroshye. Ukora iki uri umudefanseri iyo wisanze muri situation imeze Iyo ubona gutya? udashobora gukina na Ekipa bagenzi yawe bawe, urarenza. Ko nta mu umupira w'amaguru, iyo ubikomeje birakomera. Iyo ukinnye ibyoroshye, urinda usaza uri umukinnyi ukomeye w'igitangaza. Benja. Iyo ugiye kwiyizera ibindi bintu, ushaka kuvumbura ibindi bintu, ushaka gukora, sinshaka kubyumva, uba watangiye kwigira bamenya. Oya. Jules Koundé, uriya mupira niba umuzamu wawe utawumuhaye ngo awukine, bagaruke, ni ya ekipa ariko watatse igaruke muri position. Ese Benjamin, Kina ibihendutse, shyira muri koruneri. Dore ngiki ikibuga cyose, bagenzi bawe bisuganye, ikipe irengure. Reka nguhe urugero rwiza. Hano sindi byumve. Aba nyine nka hano, iyo Jules Koundé adakina nk'uyu mupira akagwa, akanyerera akagwa, Biraruta. yari amakosa yandi. Ntaye. So ubundi reka tubare ko Jules Koundé ni coupable, yakoze ikosa. Hanyuma se abadefanseri centraux barihe? Oya, umva Sami. Yego. Rero ikibazo cy'umupira ni uko turi kuvuga ibintu byarangiye, ariko ikibanza ni iki? Oya, hari ikintu wowe uri gushaka kwirengagiza. Icyo ngenda uretse mbaze nkubwira, Wowe nshaka urashaka kukubwira yuko ino kumvisha weekend nabonye umudefanseri uhagarariye abakoze amakosa bose ku isi. Wowe urashaka, oya. Uhagarariye abakoze amakosa bose ku isi kuri jyewe ni Jules Koundé. Kubera iki? Iyi ballon uri kureba hano n'uyu mukinnyi bari kumwe ari babiri, sibyo? Jules anamuri imbere intambwe. Ni ukuvuga ngo Jules igitekerezo kwari ukuwushyira ku muzamu, anawutera buhoro, aranawukurikira, barongera kuwugeraho. Ikintu Jules yagombaga gukora hano, ntabwo utekereza ibintu byinshi. Udegaje. Renza umupira, kuko n'uyu mupira ushobora kuba umuzamu ukamuha bawumugezeho, umuzamu w'umunyabwenge ahita awurenza. Njye nicyo muhora cyonyine gusa. Ariko sha. Nta kindi ndi gufana. Jules. Iyo utazi iyo ballon Nta kindi. umuntu akuri inyuma ku mugongo ngo wahindukira ballon Uzi impamvu n'abakinnyi, uzi si impamvu n'abakinnyi Hano buriya nyine ikintu Jules afite ikosa 100%. Yego, uzi impamvu n'abakinnyi bano badefanseri basubiza imipira ku banyezamu bayikina ku mpande? Ni ukugira ngo itajya mu Uri izamu. kubyumva? Aba navuga ngo yenda ashobora no kutawugarura, kandi nk'umuhaye ntabwo ndi bushyire muri cadre mu izamu, awukina ku mpande kugira ngo niyo umuzamu ashobora kuwuhusha urenge. Arega ku mpande biba bisaba muri regroupe. Man, reka Uba urimo nkubwize. uragabanya risks. Uba uri kugabanya risks, ariko niba ufite ballon hano kandi ubizi ko niyo yari yazanye n'abandi, arabizi ahantu basigaye. Ririya Ntawe ni igitego kumufasha cye. uhari. We ni igitego cye. Erega Njye nicyo ndi kuvuga cyonyine gusa. Iki cya mbere ni igitego cya Jules Koundé. Yego, iryo rero Twe iryo twese kosa turabyemera. Icyo gice rero cy'abakinnyi mujya mushaka kurengera batagira amakosa. Oya, ntabwo Byose aricyo twatubiza twavuze. ku mutoza. Ubusanzwe Flick uragira ngo akore iki? Uretse gato, Benjamin, twese Ako turabyemera. se Hansi Flick ko tubona bakomeje gukina nk'uko bakinaga? Ariko nanone Yababwiye banga kumva. hari ikintu uri kwirengagiza ku mutoza. Ni ukuvuga ngo ibitego bagiye batsindwa, nubwo Jules Koundé yitsinze agarura ekipe mu mukino ayiha imbaraga, ariko ubwabyo muri formation yabo yari ipfuye. Ni ukuri kw'Imana, Benjamin, ntabwo wambwira ngo utsinzwe igitego ku abakinnyi muri abakinnyi 10, abakinnyi bawe batandatu bari imbere. Njye Ntabwo n'ubusanzwe bibaho. Njye n'ubusanzwe abadefanseri ni abantu, uri kubyumva, ni abantu nzi neza ko baba bafite option nyinshi, kubera ko iyo umupira uwurengeje ntawe uguha ikarita. Iyo urengeje umupira nta muntu uguha ikarita. Erega iyo Biriya bintu- amakosa Jules Koundé yakoze. Biriya bintu turemeranya yuko ushobora kubyita ukundi, n'undi akabibona ukundi, ariko hari igihe n'abatoza kubwira ngo nta kindi gihe nanakora. Ni urugero ku mukinnyi we witsinze ku giti cye. Kwitsinda rero bibamo uburyo bubiri. Hari ukwitsinda biba bimeze nka accident, nka nijoro Mazraoui yitsinze par accident. Sibyo? Ashaka gukiriyaringa umupira. Yashaka kukirayinga. Hari chance umupira ujyamo. Ujyamo, ujya mu izamu. Wabonaga ko biriya ntabwo yigeze yashaka ibintu by'ubwiyemezi ngo ashake gucenga mpaka umwataka amutwaye umupira. Hari umuntu wakitsinda bishaka be. Yego, none hano no kwitsinda ubishaka, Sami, ni ukuri ko Imana kariya kazamu kari hariya na ino zone baba bagezeho hano. Ino zone nta muntu ujya uyikinisha. Ni Nta zone muntu ubaho. dangereuse. Iyi ni ahantu habi cyane. Hano uzi ko ushobora no kuwukontorora ukibwira ngo urawukontoroye, ugasanga umuntu awutwaye nta n'ikosa agukoreye. Wenda umupira usigaye warabaye siyanse n'abawigisha sinzi uko bawigisha, ariko ubundi umudefanseri ugaruye ekipe mu mukino gutya, cyangwa se ekipe wihereye zino cadeau gutya, akenshi igucanaho umuriro kugeza igihe noneho bafite n'umutuku. Nyine okay, reka twemere ikibazo uri kuvuga ati Jules Koundé. Icya kabiri, tubwire, ikipe iracyakomeza gushwandarika. Mwabonye rouge, muracyashwandaritse. Reba igitego mutsinzwe, reba abadefanseri central ahantu bari kwinjira muri surface. Reba uriya mwana wagiye gukuvura abadefanseri yaragiyemo mu minota mikeya, uriya nimero 30 na zingahe? Barcelona ku mugoroba nabonye ikijyanye na weakness y'umutoza ku mugoroba. Uriya 32 ni Hector Fort. No gukora amakosa menshi. Niwe wari wasimbuye Gerard. Tujya tubona muri iyi weekend Arteta yatweretse ko adashaka gufata risque. Jorginho abonye ikarita y'umuhondo mu gice cya mbere kandi arimo arakora amakosa menshi. Igice cya kabiri ahise amukuramo azana undi. Uyu mwana bita Casado yakoraga amakosa menshi, ariko ukuyemo ba Pedri na Gavi. Ni ukuvuga ngo no mugura match management haba habayemo kwibeshya k'umutoza. Aya. Match utakaje ku minota 84 bitewe n'amakosa abiri akomeye. Hano habayemo, kuri ino match habayemo amakosa abiri akomeye yatsindisha ekipi iyo ari yo yose. Ariko ashingiye muri intention z'umutoza wo gukomeza Nta kibazo, nimushake mu byita uko nta kibazo, ariko Umutoza habayemo amakosa abiri akomeye. Iyi match ndayegeranya n'imwe Paris Saint-Germain yabereye muri Champions League. Birashoboka nyine. Harimo amakosa ya Xavi. Yego, ngenda ndabyemera pe, ndabyemera, biba birashoboka. Ariko ino match kuba Barcelona itabonye résultat zayo, yakoreye ibitego bibiri ikabitsinda, byatewe n'amakosa abiri aremereye akomeye mu mupira wose w'amaguru ni amakosa abiri akomeye. Gukura ikosa rikura umukinnyi mu kibuga ni ikosa rikomeye. Benshi ahita anasaba imbabazi akavuga ati Njyewe irindi kosa ni iringiri nyine nk'irya Jules Koundé. Ariko bibaho, ndabyemera, hari igihe umukinnyi Umupira. ashobora kugira panique, umupira ni kumera. Ni nyuma ya international break. Ni nyuma ya international break, twabonye abadefanseri benshi. Nuko buriya turaza kubigeraho mu Bwongereza, mwabonye performance ya Konate, ntago Virgil. bimwemerera kuba kapiteni w'Ubufaransa kameme umurebye nk'uko yakinaga. Virgil. Reka Mwabibonye ku mugoroba, twabonye abakinnyi benshi batari tayari nimugoroba. Iyo yari La Liga rero.